Let's get into it. Yeah, nitwa Gumintwa Jean-Claude Hagromovic. Ndu mufana wa AS de Kigali ubu akakanya ndu mufana wa ekipe nasionari Amavubi na anezerewe cyane ku mutima ubwo yatsindaga Seychelles ibitego bitatu ku busa. Naje hano numva neza ndi bugere ku marembo nkasanga hari umurongo ugera aho bita mu Kanogo ni hano munsi y'ikibuga kuko numvaga abanyarwanda bari bubari benshi hano twaje kwakira ekipe nasionari ariko ndatunguye mbonye ntago nta bwitabire bw'abafana mbonye kigaragara nuko bari baracitse intege ku buryo ubona batabashije kuza kwitabira nk'abandi bari biteze utabonye kereka niba bakiri inyuma wenda nkaba ndimo ndabacira urubanza bakaza kuhagera wenda bakerereweho bijyanye wenda na transport na jam ariko nari nzi ko ndi busange babafana dusanzwe tuzi bakomeye barimo ba Rwarutabura barimo ba Nyiragasazi barimo ba Nkunda Match ikwi n'abandi babaye bari mu nzira rwose byaba ari byiza ariko babaye bataje nabwo byaba ari impamvu z'umuntu ku giti cye ariko njyewe natunguwe byanunguye cyane aho si uko bamwe bayifata bafaza Seychelles nk'ikipe yoroshye Amavubi yaba yaratsinze mbongeho uko mbona nta kipe yoroha ibaho ijya muri kompetisiyo ekipe iyo abashije kwitabira kompetisiyo burya nta n'ubwo wayisuzugura nta n'ubwo wavuga yuko ari ntoya ahubwo ekipe iyo uyitsinze wumva ari ntoya ugakazi gasigaye kaba ari ugukomerezaho ugatsinda n'inini nkaba numva rero umufana utaje ntago yashingira kuri ibyo ku buryo biba impamvu yo kutaza kwakira ekipe nasionali gutsindira wa mukino urabona hari icyo bigiye kongera Amavubi no kuba yakongera kwitabirwa gufanwa nk'uko byahoze mbonje ku buryo nabibonye n'abayobozi babishinzwe bashyiremo imbaraga ekipe nasionali dufite ku rwego rw'abapro abakinnyi barimo bakina mu mahanga ubu ngubu bariyongereye bazamuye n'urwego rwabo icyo mbona igiye ihamagarirwa igihe ikahabwa umwanya wo kwitegura ndahamya ntashidikanya ko twagira ekipe nziza ya yindi garura na Perezida wa Repubulika ku kibuga rwose akongera akagaruka ku kibuga byatangaga umunezero ndabona icyizere kirahari. Murakoze murakoze cyane.